Ikaze nanone mu kiganiro cyacu cyanone hano ikiganiro cy'imikino birumvikana ni ikiganiro tubanje gucisha aka video gatoya aho ngaho bari mu mwiherero wa ekipe ya APR Football Club bategura umukino wa mukanya ku isa 12:00 na bagiye gukinamo na ekipe ya AS de Kigali byumvikane ko na ekipe mwayibonye yari meze neza bari bicanye n'umutoza Thierry Christian Vorger aho ngaho bari barimo baserebura igiku cyangwa se baserebura intsinzi ya Cameroon nyuma yo kwaribonye tijya kimwe cy'umunani kirangiza mu gikombe cy'Afrika kiri kubera hariya mu gihugu cya Cote d'Ivoire ni Cameroon bwo rero haserebura abakinnyi bayo barimo ba Benjamin ndetse na Pama Song Bemoro maze igihe afite ikibazo cy'imvune ndetse ufite hanze ukwezi adakina kubera icyo kibazo cy'imvune ngira ngo rero mwabibonye twebwe tugiye kugaruka ku byinshi bitandukanye kuyuruye umwiherero icyo usobanuye n'ubundi kubijyanye n'imyiteguro y'uyu mukino byo byose turaza kubigarukaho n'ubundi kugira ngo ibintu birusheho kugenda biba uburyo ku bantu bashaka kunza kubasubirizamo video nta kibazo ariko ku bantu mwayibonye mbere mwayibonye ni video rwose nziza igaragaza ba Benjamin n'abandi bakinye barimo ba Prince na ba Pavel nzira bafatanye nabo ba Cameroon guserebura intsinzi ikindi nakubwira nanone ni ukubanza gukora subscribe kugira ngo utajye ucikwa n'amakuru menshi agezweho ndetse n'ibindi biganiro byacu bigenda bigaruka umunota ku munota muri rusange twebwe tugiye kugaruka ku kamaro k'uyu mwiherero ndetse n'akamaro k'iyo video niyo mpamvu tuyizanye kugira ngo tubone ikintu tuganiriraho kandi namwe muraza kumereza ibitekerezo mumbwiye niba koko ibyo ndi kuvuga ari byo cyangwa atari byo munyunganire niyo mpamvu mba nakise ikiganiro cyanjye namwe kugira ngo ibintu birusheho kugenda biba uburyohe mbaye ikaze rero aho muherere hose mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu mwebwe mwahisemo kudukurikira ndetse no gukurikira amakuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi urabizi cyane ngiye nitwa Janvier Amukama iyo ni Sports and Art TV ni video twarebaga irimo abakinnyi benshi batandukanye bigaragara nkaho bari bari mu myiteguro y'umukino w'uyu munsi kuwa gatatu Perdana iza gutana mu mitwe na Kigali ni mu masaha ari imbere mu masaha make rwose umukino urabutangiye ndazera ko tuzana kugira ikindi kiganiro nyuma y'uyu mukino nibyo rero uwo mukino ukaba wateguwe muri ubwo buryo aho babanje kureba umukino w'igikombe cya Afrika wahuzaga ekipe ya Cameroon ndetse n'ekipe ya Gambia akaba ari umukino waje kurangira Cameroon itsinze Gambia ibitego bigera kuri bitatu byose kuri bibiri bituma Cameroon ibona tike ya kimwe cy'umunani kirangiza byari byishimo rero kuri Benjamin n'abandi bakinnyi ba Cameroon barimo Suley Sana ndetse na Pama Song Bemoro yewe n'abandi bo mu bihugu bivuga by'ururimi bakoresha ururimi rw'Igifaransa mwabonye ba Pavel Nzira n'abandi banyarwanda bose bafatanyije nabo bakinnyi guserebura iyo ntsinzi ya Cameroon ikintu rero gihari ikintu cyagaragaraga nuko basaga naho n'ubundi niba bari basoje cyase bari kwitegura kureba video za AS Kigali kugira ngo banarize uburyo baza guhagarara mu kibuga bakina ni ikipe y'abanyamugi ya AS Kigali ku mukino wo kuri uyu mugoroba ubwo rero ikintu twaye tuje kuganiraho namwe kubijyanye n'iyi video n'ubundi style kubijyanye nanone n'uyu mwiherero nuko ibi birafasha cyane abantu bajya bavuga bati muri ekipe ya APR ngo bimeze gutya na gutya ngo umwuka si mwiza that shows ko muri ekipe ya APR Football Club bameze neza ibintu byose bihabiteguye mwabonye rukare baba baribo aho bati mu cyumba cy'inama bakora mbere yuko cyangwa se bari gutegura umukino n'ubundi baganira kuri ekipe bagomba gukina hari niho hapangirwa 11 babanza mu kibuga abantu niba batanabizi bugare ikintu gihari nuko ekipe ya APR Football Club ifite umwuka mwiza kugeza kuri uyu munota mukanya gato rwose barabageze kuri Kigali Press Stadium abantu bankurikira kuri Instagram ya Janvier Mukama nibagera kuri Press Stadium munanya leta mbere kama foto rwose bahagera ibintu byose rebera babiri uburyohe ubundi ikindi nakubwira nanone ku bantu bajya bibaza kubijyanye n'umubano w'abakinnyi na Froger nabwo nagize gutya mbikomozaho abantu batekereza ko aba bakinnyi bose badakina cyangwa se bamaze iminsi bafitanye ibibazo na bamwe batoza ba ekipe APR barimo Benjamin barimo Dani Ndikumana ndetse n'uyu mugabo Shibobo ikintu gihari ku mutoza Thierry Froger ikintu cyo nakubwira cyo kuri uyu mugabo w'umufaransa nuko uyu mutoza nta kibazo na kimwe agerana n'abakinnyi
yaba ababa babinjeme n'ababandi nuko ahubwo we aganira n'umukinnyi ku giti cye nayo yabwiye kugira ngo abwire buri mukinnyi uburyo yazamuramo urwego nibwo buryo yakoresha aganiriza abadanindi ku mana nibwo buryo yakoresha aganiriza aba bakinnyi ba Yunusu buriya gukinisha no soda amashyizamo icyizere akaba kabaye mbabarire kuvuga gutyo ariko Thierry Frogeur numwe mu batoza bazi kuganira n'abakinnyi akakubwira hano hari ibibazo ukabikosora utabikosora ubwo ntago muzo uruho rwa ntago mugendana muri ubwo buryo niba kubwiye ibintu ngo urakosora ibintu ubikosora menya ko mu murongo we ntago urimo ubwo ngubwo akaba kabaye so ikintu gihari rero ni mu bintu bigaragara nuko uyu mugabo wabonaga ko muri iriya video yari yishimye n'ubu ngubu bwose abantu muza gushaka kwisubiramo murayibona ku mpera n'umugabo wari wishimye ubona ko kwishimira intsinzi ya Cameroon n'abandi bakinnyi bigaragaza team spirit ikipe ishyize hamwe ekipe ibyikora byose ni bimwe bafite intego zimwe ubwo rero nuko navuga ku bijyanye n'imyiteguro y'umukino gusa ibi ngibi bishobora kuza gukora kuri ekipe ya Kigali kimwe nuko andi mateka ari kuvugwa nuko gibukasa kuva yabo mutoza ntaratsinda ekipe ya Paris Football Club ibyo ngibyo nabyo ni ibintu byo kugenderaho na nijeke niko nabyita byo kugenderaho kuko burya naje gusanga amateka rimwe na rimwe arakora so kuba rero uyu mugabo kuba uyu mugabo kuba aba bagabo bombi baserebranye na bagenzi babo bakagaragaza ko bashyize hamwe ni ibintu byiza cyane bishobora kuza gukora kuri ekipe ya Kigali ndetse n'ibindi bitandukanye ahangaha rero byari nyuma y'imyitozo birumvikana yakozwe ku munsi w'ejo bari kuganira n'ubundi kuri match ndetse banareba indi match y'ikombe cy'Afrika bareba uko amakipe menshi agiye yitatandukanye ubwo birumvikana bagombaga gushyigikira ba Benjamin nk'aba Cameroon bari muri ekipe na ba Papa Songe Bemor ikipe yabo yakomeje ibyo byishimo wabonaga bafite ndetse nabyo byishimo barafite muri Rokar ubwo baganiraga ku mukino wa ekipe ya AS Do Kigali ibirumvikana ubwo ibyo byose ni ibihari ni ibiri kuvugwa ndetse ni n'amakuru bafite amakuru mashya ushobora kwibaza iyo video biturutse ngiye nkurikirana imbuga nkoranyambaga za ekipe ya Apple Football Club abantu benshi benshi bashaka kujya bareba amakuru menshi mbere yuko nza kubivuga hano mujye mubanza rwose mujye mubanza munarebe ku mbuga nkoranyambaga za ekipe ibyo mvuga ni ibintu mbaho nandakwiye ku mbuga nkoranyambaga za ekipe ntago ari ibintu mbaraje ngo nicare mbitekereza yego transfer ko Apple murayizi ntago yahita iyanansa kuri ku mbuga nkoranyambaga za itari abadani ariko turazicukumbura tukazimenya so kuba rero twagiye muri bira tukazana iriya video byari kugira ngo mbereke n'ubundi ukuntu baba babanye abakinnyi ba ekipe ya Apple Football Club mu mwiherero n'ubundi iyo niko rushaho kugenda iwo buryo munyemerenge mashimire mbabwiye ni mukomeze mugire ibihe byiza tuze guhura mu yandi makuru yacu ataha nyuma y'umukino wa ekipe ya Kigali cyangwa se muri half time nabwo turaganira byinshi bitandukanye.